Reka nongere ngo ikaze wowe tubane umunsi kundi hano kuri Asaf Cinema. Mwibutse no gukora subscribe niba utarayikora. Ndetse nawe tugiye kubana ari ubwa mbere ngo uhaye ikaze. Nge ndi Asaf Obi. Like, share na comment byanyu ni ingenzi. Ikaze rero. Uyu munsi rero nabazaniye inkuru y'urukundo iryoheye amatwi kandi irimo amasomo menshi. Amasomo adakwiye gucikwa niba ukunda inkuru ndende z'urukundo kandi zirangira. Ntabatindiye rero. Inkuru yacu itangiriye ahantu mu kigo cy'amashuri. Amashuri meza rwose yayandi yigamo abana basobanutse bafite iwabo bifashije. Ni amashuri rero ari ahantu mu mujyi hagati. Niho ikigo cyubatse gusa nanone yubatse mu buryo gifite security ihagije. Bimwe abana bikura ngo baratoroka bajye hanze y'ikigo biba bigoye. Cyane ko ikigo gifite n'amakamera ahantu henshi. Iyo umwana ashaka gutoroka cyangwa se gukora ibihabanye n'amategeko, baba babibona. Ubwo ni mu itangira ry'umwaka abanyeshuri ntago baraza bose. Hamaze kugeramo abanyeshuri bake. Abenshi urabona ko ari abitegura kuzakora examen national. Abandi bo ntago bari bahagera. Ubwo yari kuwa gatanu mu masaha ya saa munani abanyeshuri bibereye mu madorotwari bitegura gutangira amasomo ku wa mbere. Ubwo buri wese yari ahugiye mu bye, maze bagiye kumva bumva Soni iravuze. Ubwo hashize akanya mu gihe bari kwibaza impamvu basomye, animateri ahita agenda yerekeza kuri dorotwari z'abahungu, nuko agenda akomanga ahita ababwira ati: "Banyeshuri, nimuze gato, headmaster abashaka." Ni agatangazo gatashaka kubagezaho kandi ntimutinde arimo kwihuta. Ubwo animateri yose yongeye arigendera, nuko buri munyeshuri wese yatangiye guhagarika ibyo yari arimo. Abari baryamye batangira kubyuka, gusa hirya ku ruhande n'ubundi hari harimo akantu kameze nk'agakemba kari kari muri doro hagati, karimo ibitanda bibiri. Bigaragara ko hari abanyeshuri bararagamo b'abayobozi. Byumvikana ko hagombaga kuba hararamo abantu bane. Ubwo muri iyo cemba byari bizwi ko animatera atanu hakandagira cyane ko ari naho hararagamo Dwayne ndetse n'abandi banyeshuri bafite icyo bashinzwe mu kigo. Ubwo abanyeshuri bamwe batangiye gusohoka ngo bajye kwitaba headmaster. Gusa aho muri cemba hari harimo agakuru k'abatipe batatu beza. Barebare rwose ubona ko bafite igihagararo. Ubwo hari harimo babiri birabura n'undi umwe w'agachocolate. Gusa bose bahuriye ku kintu kimwe, bafite mu kanwa he. Nimvuga ngo heza wumve ngo babe bafite mu kanwa heza. Ubwo hari harimo uwitwa Bruno na Ivan ndetse na Ganza. Ubwo w'imibiri yombi witwaga Ivan we byari akarushe kuko iyo wamureberaga kure wabonaga asa nk'umumetisi cyane ko yari afite n'imisatsi myiza, bigatuma abakobwa bamukunda cyane mu kigo. Ubwo yahise abwira abandi ati: "Ganza, sha mwaje tukajya kwitaba headmaster se ko ubona ritwe dusigaye muri dom." Ubwo Ganza yahise yisetsamo arangije ati: "Ariko wagiye ureka kunsebya Ivo, kuko ko umwana wo mu wa mbere azahaba master nawe umuhabe cyangwa sha nuko ushaka gutsindira umwanya w'ubuduwayi. Gusa nyine n'undi humura ni wowe n'uwawe, none se ko nta wundi wamuba. N'abakobwa bari hariya ndabizi ko bagusa diamond, wowe tuza ahubwo ba witoza inshingano kuko ni wowe nta wundi." Ubwo Ivan yisekejemo arangije ati: "Uranyumvira Bruno, ibintu Ganza bari kuvuga nawe urabyemera?" Nuko Bruno ati: "Ya, nibyo mani, nta wundi ni wowe, kuko urabizi abakobwa baranga bose baragukunda. Ahubwo mfite amatsiko yo kureba umukobwa uzatereta uko azaba ameze. Nizere ko kandi utazazana bya bindi byawe byo kuvuga ngo uratinya abakobwa. Eva, ubu wabaye umuntu mukuru noneho." Nuko Ganza ati: "Ahubwo se Eva, wakiterete kanatashe kumba mbona ntari ibiryago mani, kandi mbona kanagukunda fo, nuko kihagararaho." Ubwo Ivan yakomeje kwisekera kubera amagambo inshuti ze zari ziri kumubwira. Arangije ati: "Mani, muze tubanze tujye kumva itangazo master ari gutanga, turagaruka tubiganireho." Ubwo barasohotse nabo bajya aho abandi bari, cyane ko bari bamaze no kuhagera bose. Maze uko abahungu bari gutambuka nabo, abakobwa bose bakabarangarira. Nuko Ganza ati: "Mani, muze twigire inyuma, ndabona ariho hari umwanya." Ubwo bakomeje gutambuka abantu bose babareba. Abakobwa nabo batangira kwibaza impamvu abo bahungu bafite ubwiza bungana gutyo. Nuko abahungu mugukomeza kujya kwicara inyuma. Bisanze bari mu gahande kamwe karimo wa mukobwa bavugaga ngo ni Natasha ukunda Ivan.
ubwo Natasha nawe yari kumwe n'abandi bakobwa batatu. Ubwo yari Natasha na Shemsa, Orunera ndetse n'akandi kana kari gashyashya kitwaga Belize. Ubwo Master yababwiye icyo bashakiraga, arabasezera basaba no kuzitwara neza muri icyo gihembwe kugira ngo bazarusheho gutsinda. Ubwo barasohotse baganza bakomeza bicariye kugira ngo abandi babanze basohoke. Nuko Ganza ahitahamagara cyane Natasha. Natasha nayo yari uri gusohoka agira ngo yigendere. Arangije ati, "Nata, ese waje ukadusuhuza we, usiko wagira ngo tuba twirirwanye?" Ubwo Natasha yagize ubwo abonye abahungu yumva isoni ziramwishe. Arangije ati, "Shaberi, muze mwese tujyane nawe banakumenye, ntago nakijyana njyenyine ndi kumva mfite isoni." Ubwo baragiye basuhuza baganza. Nuko Ivan ati, "Ey, Orne, aka kana muri kumwe siko mbona mujya gusa muravukana." Ubwo Ornera yisekejemo arangije ati, "Yego sha, ni twini wanjye, ahubwo nawe mumenyane." Ubwo Belize yahise yongera basuhuza bwa kabiri. Arangije ati, "Nitwa Shimwa Belize, mu rugo ni ku Kamonyi ariko navukiye i Nyamata niho nakuriye." Ubwo Ivan yumvise ijwi rya Belize arangije ati, "Wow, good girl, kabisa ndi kumva usobanutse, ikaze muri gengi. Nanjye nitwa Cyusa Ivan, mu rugo ni Kigali Kimihurura, nishimiye kumenyana nawe." Ubwo uko bari bari kuganira hirya, Natasha nawe yari ari gusuhuza Ganza na Bruno bari bari ku ruhande. Nuko nabo bahita begira abandi nabo baribwirana, maze bahita basohoka aho ngaho muri sare, bagenda baganira rwose ubona ko wagira ngo bari basanzwe banaziranye birenze. Kabirize nako kabona gatangiye kwisanzura rwose, ubona ari akagurupe k'abantu barindwi beza kandi basobanutse, babandi biba bizwi ko ari abasirimu mu kigo kandi baza mu myanya ya mbere y'abantu beza. Ubwo bose uko bari aho bigaga mu wa gatanu, uretse Belize wigaga mu wa kane wari umurokurasa gusa, ariko ntago bigaga amashami amwe kuko bigaga ibintu bitandukanye. Ubwo bakobwa baramanutse bigira muri dorutwari zabo, nuko basiga abahungu aho ngaho. Nuko Ornera ati, "Umva Shaberi, ni ukuri ugira amahirwe kubona Ivan ahita akuvugisha bigeze hariya. Sha, ni ukuri uranyemeje pe, ubundi twese yari yaratunaniye, benshi bendaga no kuzaturika imitima, none wowe ujeje ahise akuvugisha, ni ukuri ugira amahirwe." Ubwo Belize yisekejemo arangije ati, "None se sinabonaga ari ibisanzwe we, njye nabonye ari ibiraho. Ahubwo Shemo, uriya mutipe mwari mufatanye akaboko murakundana? Sha, nabonye munaberanye." Nuko Shemusa ati, "Uravuga Bruno se? Sha, wapi gusa biri mu nzira, none se ko nta urabibwira undi? Tukiga mu wa kane haburaga gato ngo abimbwire, nuko duhita dutasha, kandi no muri vakanse twaraganiraga gusa, wapi ntago yigeze abimbwiraho, ahubwo wasangaga yamujije kuri stati ze ngo ndahari neza ngo wikendi nziza, ariko gutobora ngo ambwire byaramunaniye, ntago siko nanjye nashize sha." Nuko Belize ati, "Ireka se we, Yesu bimwibwirira, njye ndi wawe nabivuga, ibaze rero bamugutwaye ureba." Ubwo Natasha nawe se avuga ati, "Sibyo rata Beri, natwe twiriwe gatumubwira akabyanga, siko twanamubwiraga ngo tujye kubimuvugira akanga ko tujya kubivuga ngo ari gutinya." Nuko Shemusa ati, "Oya sha, mundeke, none se n'ubundi ko abantu bazi ko dukundana, nawe nibimuzamo azabinyibwirira, ibaze arika nsebeje imbere ya bariya batipe bagendana, mana we." Ubwo Ornera yari ari kumva akabihorera arangije ati, "Umva rata Beri, Ivan nagusaba urukundo ntuzazuyaze, kuko abamwifuza ni benshi hano mu kigo, rero ube maso, banakuroga kuko hari benshi bajya banafeitinga kubera Ivan, bura tuzabibona ni haba talent show, umva uziya gye stage noneho, mana we wanarira." Ubwo Ganza nawe asigaye ari guserereza Ivan ati, "Sha Iva, mana ni ubwa mbere mbonye umukobwa uganirije bigeze hariya, ariko ubwo wabonaga ukuntu Natasha yakwirebeshwaga mwana, gusa na kariya kana ni keza, Kabirize ni keza, ndabeshya Bruno, noneho gateye neza." Nuko Bruno ati, "Ah, icyo cyo gafite taye nziza, ni keza pe, gusa ntago kandutera Shemsa wanjye." Ubwo Bruno disi nawe yakundaga Shemsa ariko atarabimubwira. Nuko Ganza ati, "Genda wowe mani na byawe Bruno,
kugeza n'ubu taramubwira ko umukunda mana. Gusa Iva, wowe nuba nka Bruno nubwo nari mfite gahunda yo gutereta Runera. Nahita nkutwara ka Belize, mana nabonye ari akana keza byatari. Ubwo Iva nisekejemo, arangije ati mana, ubundi rero wese niwe wanyibwiraga ibizima. Ubu wasanga abahise mbwira intenge za Belize. Sha, gusa nyine nanjye nari nagakunzemo tu. Ndahita mfatira na kariya kana nanjye nari nagakunze. Ahubwo ganza, ni ugushaka undi mutipe twazana muri genge kuko urabona ko turi igiharwe. Ubwo ganza yahise yisetsamo, arangije ati kuko wabonye se bari ababibi n'abari bane. Sha, humura n'ubundi ngiye nta gahunda mfite yo gutereta muri bariye. Nuko Bruno nawe ahita avuga ati ko se ubundi wa mugani bura ntihazaza utundi twana turenze mani. Reka dutegereze turebe wasanga hazaza utundi twana tunabarenzeho. Cyangwa wa mugani ganza, nawe witeretere Natasha cyangwa Runera, bose si beza mani. Ubwo bakomeje kuganira ku bakobwa, abakobwa nabo aho bari stories ari zabaye nyinshi batangiye kugenda biga bagabanya abasore beza mu kigo. Ubwo weekend yarageze yakomeza kuza abandi banyeshuri, cyane ko hari na Orev. Ubwo iminsi yakomeje kwicuma ari nako Ivan akomeza gukunda Belize cyane, gusa na Natasha nawe agakomeza gukunda Ivan. Ubwo iminsi yo gutora abanyeshuri bahagarariye abandi yarageze, nuko abanyeshuri bose bagenda bamamaza muri ba batipe beza mu kigo, gusa biza kurangira babihariye Ivan aba ari nawe baduwaye w'abanyeshuri. Ubwo ku mwanya waduwaye ni baba bebi bo banze kwiyamamaza, gusa Natasha we yari yagiye kwiyamamaza, ariko birangira hatowe undi mwana w'umukobwa witwaga Paula wigaga muri Sinyatu. Gusa nawe yari mwiza cyane nubwo atagendanaga nabo. Ubwo Natasha yarababaye kuko yumvaga ko naramuka bahe Duwayene bizamworohera kuba yakundana na Ivan, kuko nawe yari yabaye Duwaye. Gusa ntibyaje kumuhira. Ubwo amasomo yarakomeje nk'ibisanzwe. Rimwe rero Natasha aza muri class yatinze cyane ko yiganaga na Ganza. Nuko Ganza ahita amuhamagara arangije ati Nata, ngwino nkubwire. Nuko Ganza ati ese Nata, ko nsigaye mbona warahindutse byagenze gute? Warandakariye? Nta no gukiza kunsuhuza koko? Ngaho reba nawe nk'igihe ubuziye muri class, kandi nabonye abashuti bawe bose bazindutse, ubundi ufite ikihe kibazo? Nuko Natasha ati sha Ganza, urebye nta kibazo mfite, gusa nanjye sinzi ukuntu nsigaye niyumva. Uzi ko nsigaye mbyuka nkumva nakomeza nkiryamira we, kandi mbere nahoraga nkumbuye mu kigo. Ganza ati none se biri guterwa n'iki? Wisubireho pe, ahubwo mbwira Nata. Belize ameze ate? Sha, mba mbona kariya kana kitonda, ese niko kaba kameze no muri dorm? Nuko Natasha ati aha, mbabarira Ganza, si wumbwiye ko wababonye bazindutse? Kuki utababajije amakuru ye? Ahubwo sha Ganza, nkumbuye Ivan pe, none hasigaye yarabereye Duwaye, nsigaye mbona yarigize serie wagira ngo. Nuko Ganza ati yigusha nawe urabibona, noneho yagiriye mu rukundo wagira ngo yataye ubwenge neza neza. Ubwo Natasha yikanzemo arangije ati ngo ngwiki utambwira se we asigaye ari mu rukundo nande? Ko nta makuru mbifiteho sera. Ubwo wasanga ari kagakobwa ngo ni Paula kigize Duwayene. Ubwo Ganza yahise yigarura arangije ati oya rata, nuko bose ari abayobozi niyo mpamvu ntago bakundana. Natasha ati ahwi, naringize ngo nibyo sha, sinzi ukuntu nari kubyakira. Noneho ukuntu ka Paula kaba kiriye iyo kari kumwe na Ive, wagira ngo aziko bidushimisha. Ubwo Ganza nawe avuga ati aha, kandi Nata, kuva na kera nabona gukunda Ivan. Natasha ati bireke sha Ganza, uhombye arabyimenyera, uzi yaba nawe yabibonaga ko mukunda. Gusa ariko nzakora buri kimwe. Ganza ati none se ubwo Nata, usanze nka Ivan akunda umwe mu nshuti zawe wakora iki? Natasha ati mbabarira Ganza, nakubwiye ko nzakora buri kimwe. Ubwo itijya mu gitondo yararangiye bajya gufata breakfast. Nuko Ganza ati Nata,
washize tukajyana kwisangirira muri kantine ko mbona Ivan abari mu banyeshuri be. Tujye kureba Bruno singo. Ubwo bagiye kureba Bruno bahita bahurira mu nzira na Shemsa hamwe na Orunera nabo bagiye kureba Belize kugira ngo bajye muri kantine. Nuko Bruno nawe ababonye ahita aza maze arabasanga, maze bose bajya gusangira uretse Ivan wari ufite inshingano. Ubwo bagiye muri kantine baganira baseka bose ubona ko bishimye. Ari aka groupe rwose k'abana beza bakeye kandi basobanutse. Ubwo barasoje Bruno ahita yegera Shemsa. Aranje ati Shemu, sha nawe ugabanye kwangana pe. Usiko wagira ngo ntago twiga kuri block imwe. Basi after class uze kundeba ndagushaka sibyo? Shemsa ati nta kibazo ndaza, basi nubona ntinzu ntumeho. Dore nsigaye nibagirwa gusa ndabizirikana humura. Ubwo amasomo yaratangiye nimugoroba hageze, Shemsa asohoka muri class imbere ajya kwambura uniforme arangije ahita agaruka mu kigo. Ubwo yahuriye na Belize mu nzira, nuko Belize ati Ishemu, ugiye he ko mbona wambaye udakarabye? Ejo mufite kati? Shemsa ati oya, ntago ngiye kwiga ahubwo nuko Bruno yansabye ko twaza kuganira, rero niyo mpamvu ahubwo reka ngenda arantegereje. Ubwo Shemsa yagiye kwitaba Bruno asanga Bruno nawe aracyicaye muri class yicaye hejuru ya desk. Arangije ati wamenze ubwenge sha, ku buryo wowe wagiye no guhindura imyenda, gusa wambaye neza by the way. Shemsa ati merci, gusa nanjye nasohotse imbere njya muri doro kwambura. Ubwo Bruno yaragurutse arambura amaboko arangije ati Shemu, wanyambiye ko mbishaka. Ubwo Shemsa nawe n'isoni nyinshi zivanze n'ibyishimo, nyuma y'igihe kinini aziranye na Bruno yewe banavugana, nibwo yari abonye Bruno amusaba ko yamuhobera kandi ari seri. Ubwo Shemsa nawe ukunda umusore cyane yafunze amaso arangije arambura amaboko maze agenda wese amugwamo, ubona ko ari ibintu biri romantic ukuntu. Ubwo yafunguye amaso arararama yitegereza Bruno mu maso, maze ubona ko ashaka kumusoma. Arangije ahita yisetsa marongera afunga amaso ye. Ubwo muri ako kanya Bruno ntabyo gutinzamo yahise abaza umukobwa ati Shemu, urankunda? Shemsa ati Bruno, sinzi niba nta kantu ubiziho, gusa ndagukunda kandi nari ntegereje ko watera intambwe ya mbere, ubundi nanjye nkahita nkufungukira. Bruno, I love you so much. Ubwo Bruno yiruhukijemo yitegereza umukobwa DC, yumva ashaka no kumuruma kubera ibyishimo yari afite. Arangije ati Shemu, ni ukuri mbimaranye igihe kinini gusa numvaga mfite ubwoba bwo gutobora ngo mbivuge, kuko nabona Grisedi yezi cyane nkumva utabyemera, gusa ntushobora kumva uburyo meze muri aka kanya. Shemu, ndagukunda cyane. Ubwo baricaye batangira kuganira, abanyeshuri nabo bakomeza kwitegura kujya muri akijya nimugoroba. Ubwo bimaze kuba nko mu masaha 11:50, Bruno na Shemsa bakiri kumwe, nuko Ivan ati Ganza, waba uzi ahantu Bruno yagiye mani? Ko nawe nigeze mbona yatinze. Ubwo muri ako kanya Bruno yahise yinjira ari guseka n'ibyishimo byinshi ahita avuga ati ndahari Iva, wamburiye hese kandi? Ivan ati watinze he mani, ko mbona uzanye n'akanyamuneza kenshi ubundi VIP? Nuko Bruno ati sha Iva, ubu ndaruhutse meze neza, aho bigeze niyo nakipfira mani. Ganza nawe ati bigenze gute se bro? Ubwo Bruno yababwiye uko byagenze, ko yari ko cuye umukobwa akanabyakira vuba disi bose barabyishimira. Nuko Ganza ati yego sha, niwumva noneho ko ubaye umugabo. Ubwo Shemsa nawe yageze muri dorotwari n'akanyamuneza kenshi, nuko bose ati kagira inkuru rero. Ubwo batangiye kumuserereza, nuko nawe ababwira uko byagenze. Barangije ati ya nyine ubwo uratangiye ntabwo tuzagukira, ubu ugiye kugeza kuryama saa 5 z'ijoro. Ubwo bakomeje kumuserereza ari nako amasaha y'icuma, itide yarageze, nuko buri wese ajya muri klase ye. Ubwo Belize yinjiye muri klase ye asanga Ganza n'abandi bana yari ari gusobanurira bicaye mu mwanya we. Arangije yanga kujya kuhicara ngo atabaderanja, maze yicara hirya yabo. Ubwo Ganza yabonye ko Belize ahageze ahita acika intege zo gukomeza gusobanurira abandi bana,
arangije abwira undi bari bari kumwe akomereza aho yari ageze. Guganza we yakomeje kujya yirebera Belize, nuko abandi bana bigana na Belize aho ngaho muri iryo shuri ryo mu wa kane bari barimo, ubwo bakomeje kubona ukuntu umusore ari kwitegereza Belize. Nuko umusore umwe wagiraga akavuye muri klasi ahita agenda yicarana na Belize, arangije ati niko Beli, wabonye ukuntu Ganza ari kukureba cyane? Nuko Belize ati oya sha, nayibonye ariko sinshaka kubitindaho, gusa ukuntu biri kuntera isoni noneho, ahubwo ngize amahirwe uraza turicarana naho ubundi nari nabuze aho ndeba. Nuko uwo musore ngo narisena ati mbabarira da, uragira ngo bagire ngo ndi kugutereta maze baze kundaza munsi y'igitanda? Kanigendera Imana, njye bari abatipe ndabatinya, niyo turi muri doro sinabavugisha. Noneho hari undi warukurashije witwaga Lewis, we nta mikino yagiraga n'inki yarazirekuraga, rero ashwida sinkeneye. Ubwo Arisene yahise yigendera, nuko abandi nabo bakomeza gukora etide, gusa Ganza we ntiyari ari gukura amaso kuri Belize. Nuko habura iminota mike ngo basohoke, Ivan yahise aza kureba Belize ari kumwe na Horunera. Nuko Ganza arabibona gusa buri icyo avuga, maze abakurikiza amaso ngo arebe aho bagiye. Ubwo Horunera yasohoye Belize amushyirira Ivan, arangije arabasigana ahita yigendera. Nuko Ivan ati umeze ute Beli? Ese nta nubwo ugikumbura wagiye uza no kunsuhuza basi? Nuko Belize ati sha, njyewe nitinyira class itari iyanjye, niba ari uko ntaramenyera mba numva ntakinjira muri class itari iyanjye. Noneho reba mwebwe mwiga no mu wa gatanu, ubwo sinaba nisumba ukuruje? Nuko Ivan ati oya sha, none se ubona muri etide umuntu wese atayikorera aho ashaka? Basi ujye uza tuyikorere mu ishuri ryanjye. Ubwo Belize yisekejemo arangije ati sha sinzi, nimara kumenyera ikigo wenda nzaza. Nuko Ivan ati sha nyine Beli, nari nje kukureba ngo nkubaze uko umeze, nabonaga wariheje kandi ntago ari byiza. Belize ati sha basi ntago bizongera, gusa nawe mba mbona udapfa kuboneka, ngaho ngo wagiye mu nama, ngo wagiye hanze y'ikigo. Sha namwe rero usiko wagira ngo duwa yaba ari nka master cyangwa prefe? Ubwo Ivan yisekejemo arangije ati oya sha, usiko burya nawe usetsa, none se ko ari cyo baba baradutoreye, ni nayo mpamvu nabo batora umuntu nyine babona uzabishobora kandi ntibibangamire n'amasomo ye. Ubwo bakomeje kuganira disi ubona ko banahuje urugwiro, gusa icyo batari bazi ni uko umwe ku giti cye yari yaramaze kwishyiramo ko agomba gukundana n'undi. Nuko Ivan ati Beli, ndabona amasaha yo kujya muri dining ageze, rero basi reka tuze guhura usoje kurya ndagushaka. Nuko Belize ati ubu sindabibwirwa n'icyo ahantu uraburi? Nuko Ivan ati nyine jya kurya wowe, uransanga ruguru kuri block yo hino, niho ndabampagaze sibyo? Nuko Belize ati nta kibazo, none se wowe ntabwo urajya kurya Ivan? Ivan ati oya, njye ntabwo ndajyayo kuko batetse ibintu njye ntakunda, gusa wowe bon appetit, dore ndabona n'abashuti bawe baje kukureba mu bayi basi muze kuryoherwa. Ubwo Belize yahereje ikiganza Ivan ngo amusezere maze ajye kurya. Nuko Ivan abanza gushaka kucyanga kugira ngo aze kumuhobera, gusa abonye ko abashuti ba Belize bari bari kubareba nawe ahita amuhereza umukono maze ati banguke basi ndagutegereje kandi ntumbeshye sibyo? Ubwo yahise asanga abashuti be bajya kurya ari nako bagenda baserereza Belize, abantu bose batangira kugenda banabyibazaho bibaza ikintu Belize yaba yarahaye Ivan, kugira ngo abatangiye kuba inshuti nawe kandi ari umwana uje vuba, kuko bari babizi ko Ivan azizana n'abakobwa. Ubwo abandi bakobwa bakundaga Ivan bya bindi byo gupfa mu kigo batangiye kujya bamwirebeshwa nabi, gusa bikaba Belize kubera kisanzuraga ku bantu bose ntabwo ari kukarakarira ngo bishobokere, kuko wasangaga ahantu hose kari kwisekera. Ubwo batangiye kurya gusa wareba Natasha ukabona ntago yishimye, abandi bari kwitirira story gusa we wamureba ukabona ntago ari hafi aho. Nuko Shams ati rata Warne, urabona Natasha atarakaye? Reba igihe twavugiye we ataravuga n'ijambo na rimwe, kandi tuzi ko ariwe kavuye wacu. Ubwo Natasha we nta kindi yavuze, ahubwo bakomeje kumubaza ibibazo afite
Nuko mu mutima we ati ndabibabwira se ubundi ngo mubimbwirire yiva ko mukunda. Gusa Disi Natasha we yikundiraga Ivani no kuva na kera, cyane ko yari azi ko bazanikundanira. None birangiye Ivani nawe asariye akana kaje vuba ariko Belize. None Natasha nawe atangiye kugirira ishyari Belize. Ubwo bakomeje kumubaza ikibazo afite, yumva no kurya biranze arangije ahita yisohokera, asiga abandi ku meza arigendera yerekeza mu kigo. Nuko mu kugenda ahita ahura na Ivan ari kumwe na Duwayeni Paula. Nuko Paula ati ariko Ivan, ubundi ukundana nande muri bariya bakobwa uko ari bane? Nuko Ivan ati nta n'umwe pe. Paula ati sure, none se ko mba mbona bose wagira ngo baragukunda we? Wowe nta n'umwe ukundamo se? Ubwo Ivan yaracecetse ntiyamusubiza. Nuko Paula ati wanze kumbwira rero. None se Iva, ubundi wowe wakemera gukundana n'umukobwa wiga muri Sinyatu cyangwa Sinyathri? Nuko Ivan ati sha Pau, sinzi ko nabikora pe. Maze nawe kuba tuvugana no kuri Duwayene, naho ubundi nta bandi nabikorera. Ubwo Paula umwana ubushabutse cyane yahise yivugira ati none se Iva, ubwo njyewe ndamutse ngukunze ntago wabyemera ko dukundana? Ubwo Ivan yikanzemo kumva umukobwa amwibariza icyo kibazo, nuko ataramusubiza ahita abona Belize araje. Nuko ati pawu, reka nze ndabona uwo nashakagaje, kanjye kuvugisha uriya mwana sha, ninjye ari gushaka. Ubwo Belize nawe yaraje ageze hahandi amubwiye arasanga Ivan, arangije mu kwitegereza aramubura. Nuko arebye hirya abona niho umuhungu ari guturuka, inyuma ye hari Paula kandi abandi banyeshuri bose bari bagiye muri refe. Ubwo Belize yafushyemo gusa ntiyabyerekaye Ivan, arangije ati none se Duwa, iyo utagiye kurya na Duwayene ntagarya, cyangwa nawe mwarimu afitanye gahunda? Ubwo Duwaye ariwo Ivan yabuze icyo avuga, kandi koko birumvikana ibyo bari bamubajije. Arangije ati oya se kandi nawe ugiye kujya unyita Duwaye se? Gusa nyine nuko Paula yaraje kundeba ngo tujye kurya, mubwiye ko ntari bugiye nawe ahita aguma ahangaha. Ubwo Natasha nawe yaragumye guhagarara ahantu yitegereza Ivan ibyo arimo, arangije ahita amubonana na Belize. Nuko umujinya uramwica ahita yimanukira ngo ajye kuryama. Nuko mu kugenda ahita ahura na Shemsa ndetse na Bruno bari kumwe, Ganza nawe bari imbere. Ubwo Ganza yahise amuhagarika, arangije ati Nata, waretse nanjye nkakwiyerekereza ko mbona uri kwimanukana wenyine? Nuko Natasha ati nta kibazo banguka Ganza, ngize n'Imana ndakubonye. Ganza ati wanshakaga se Nata? Ubwo Natasha yamanukanye na Ganza amuherekeje ngo ajye kuryama, ari nakubona ko yabuze amuhera ngo amubwire ikibazo afite. Nuko Ganza ati mbwira mwana, gukomeza kutuza ntago ari wo muti. Ubwo Natasha yiruhukijemo arangije ati Ganza, urabizi ko ari wowe nshuti ngira hano muri iki kigo y'umuhungu, gusa ariko sinzi icyo wamfasha kuko aho bigeze ngiye gusara. Nuko Ganza ati ese habaye iki Nata, kuki utari kumbwira? Ubwo Natasha n'agahinda kenshi yahise abaza Ganza ati ese Ganza ndi mubi? Mbwira, mubona ndi mubi? Ganza ati hoya Nata, nawe urabizi ko uri mu bakobwa beza hano mu kigo kandi banateye neza, rero sinzi uwabikubwiye aho yabikuye. Nuko Natasha ati oya Ganza, ntawabimbwiye gusa njye ndi kubyibonaho. Ese Ganza, ntago uzi ukuntu nkunda Ivan no kuva na kera tukiri abaruru? Ganza ati ya ndabizi, naranabibonaga cyane Nata. Nuko Natasha ati none se ubu nkora iki Ganza, ko mba mbona Ivan niwe atanabibona kandi nkora buri kimwe ngo ankunde we? Ngaho reba ahise akururana na ka Belize kaje ejo bundi, gusa namugayo ninjye wabyitenjya kwikururira Belize ngo aze tubane. Gusa icyo nari nzi ni uko nari ndi kwikururira umwanzi. Ni ukuri Ganza, naba inshuti y'abantu bose ariko ushaka kuntwara Ivan ntago twabyumvikanaho, kandi nakora buri kimwe nkamwikize. Nuko Ganza ati ngo iki Nata, ushatse kuvuga ko Belize wamugirira nabi se? Natasha ati umva nawe ra, none se ngibona nishimiye ko yantwara Ivan? Ganza ati oya Nata,
uzakora ibindi ariko ibyo kugirira nabi Belize bitarimo. Erega Belize ni n'akana keza nata, wowe ntabwo uba ubibona. Nuko Natasha ati, ubwo se ushatse kuvuga ikiganza? Nawe uramushyigikiye rero akundane na Ivan. N'ukuntu uzi ko nenda gusara kubera Ivan. Ganza ati, nyine nata, ndabizi ko ukunda Ivan ibyo gupfa, gusa akantu uvuze ko kugirira nabi Belize waba umuhemukiye kandi azira ubusa. Rero byo ntabwo nabikwemerera. Natasha ubwo yahise yirekuza Ganza arangije ati, mva nkubwire Ganza, njyewe ndakomeje umugambi wanjye kandi nta kizanyitambika kuko nibyanga n'amaraso azameneka. Icyo ngusabye umbikire ibanga wowe, ibindi ubindekere. Ubwo umukobwa yahise yikubita arigendera, asiga Ganza aho ngaho. Ganza nawe asigara ari gutekereza byinshi, anibwira mu mutima ati, mana yanjye, ese ko nanjye ntangiye gukunda Belize nkaba numva Natasha afite imigambi mibi yo kumugirira nabi, ubu koko nabikoraho iki? Bibwire Ivanise. Oya, nawe yandakarira ko nshaka kumutwarira umugore. Nzabibwire Belize se mana, ubu se we ntiyakumva ko ndi kumuteranya n'inshuti ze? Mana, ibi byo ndabikora gute ko nashaka kubona Belize ababaye? Ubwo abanyeshuri bose bagiye kuryama, gusa Ganza w'ibibazo byari byamubanye byinshi ari kwibaza icyo gukora, gusa bikamuyobera. Nuko akomeza kugenda byihererana ntiyagira uwo abibwira. Ubwo abakobwa nabo bagiye muri dorotwari zabo. Nuko ka Belize disiki igirira umutima mwiza kagiye kari kubwira inshuti ze uko bimeze, ababwira ko ibye na Ivan bimeze neza, ko bishoboka ko baba bagiye gukundana koko. Gusa icyo atari azi ni uko mu bo yabwiraga hari harimo abatamwishimiye. Nuko Belize ati, sha nata, uzi ko Ivan yansabye ko ejo bundi kuri visite nazaza tukajyana gusuhuza mama we ko ngo ari buzaza kumusura. Nuko Natasha ati, ngwiki, kumuzajya ni gusuhuza mama we? Belize ati, yego nyine, hari ikibazo kirimo siko mbona wikanze, cyangwa ntabwo byaba ari byiza we, nzabyihorere. Ubwo Ronnie yahise avugira hejuru ati, oya sha Belly, uzemere mujyane we, siko wasanga ashaka nko kukwereka mama we cyangwa ari iyindi surprise agufitiye? Kandi urabizi abahungu na mama wabo ko baba ari inshuti cyane, rero wasanga ashaka nko kugisha inama mama we. Nuko Belize atari kibaze we, ubwo koko atarambwira ko ankunda yahita ajya no kunyereka ababyeyi be, gusa yaba yizeye iki ko nanjye nzabyemera? Gushimusa nawe yari araho ngaho yahise amubwira ati, ariko ntukigira agashwi Belly, wasanga ashaka no kubigusabira imbere ya mama we ntawamenya. Ubwo Natasha umutima wendaga guturika arangije ati, abandi bana sha, gusa Belly ntago nakurenganya ngiyewe kuko ubwoba nk'ubwo ngubwo ntago bwabura. Gusa humura, natwe turahari ku bwawe, uzambwire nkwerekeze tujyane niba mufite ubwoba, hari ikibazo? Nuko Belize ati, oo, nta kibazo nata, nzakubwira ahubwo tujyane, wenda nta nubwo nagira isoni. Ubwo bararyamye bemeranya ko Belize najya gusuhuza ababyeyi ba Ivan, azajyana na Natasha. Gusa ntiwamenya umugambi Natasha afite kuri uwo munsi utumye abisaba Belize. Ubwo iminsi yaricumye, amasomo ari kugenda neza, nuko Ivan ageze aho yumva akumbuye mama we. Arangije yari nko kuwa kane, kuwa gatandatu hari ikirori, ubundi ku cyumweru ari visite. Ubwo bari bari muri free time uwo munsi, arangije ahita ajya kureba inshuti ze, bajyana kwa kanimateri telefoni kugira ngo Ivan avugishe mama we. Ubwo Ivan cyane ko yari na duwaye, yatiye telefone animateri arangije ajya kuvugisha mama we kuko yumvaga namukumbuye. Nuko Ivan ati, mama, mumeze neza? Nizere ko ba Jeffan bameze neza. Harya mama, nakubwiye ko nabaye duwaye? Mama ati, oya sesha, mera kumbwira ko ushaka kuzaba umuyobozi, ngo kumva ukuntu bimera, none waramubaye? Umva bimeze gute se Iva? Nizere ko bitazagusubiza inyuma mu masomo. Nuko Ivan ati, oya mama, ahubwo binyongerera motivasiyo kugira ngo ntazaseba. Ubu nsigaye narabaye umuntu mukuru mama, ntuzabibona nuza, uzatangara, harya uzaza wenyine mama? Nuko mama we ati, yego Iva,
Nzaza njyanye nari kuzazana na Jeffan gusa ku kazi bahise bamubwira ko hari gahunda yihutirwa. None ndi kubona nzizana. Ahubwo ushaka ko nzakuzanira iki? Ivan ati "Ey mama, subiza ibintu nkunda se. Gusa ariko noneho zongereho n'agapiza. Hari umuntu ushaka kukwereka mama. Kandi ndabizo zamukunda nanjye nshaka kumutungura." Nuko mama ati "Reka se Iva. Utambwira ko ari umwana wakunze se we. Ndabizi ko buri mu bintu byakwihishe. Ariko siko ntarakubona uri kumwe n'umukobwa Iva. Ngaho mbwira, ni umukobwa?" Ivan ati "Yego mama, ni umukobwa. Ubwo ntuhita ubyumva koko iyo nkubwiye ngo uzazane na pizza? Ndabizi ko ubizi ko abakobwa bakunda amapizza cyane. Gusa mama, ni umwana mwiza. Ntabwo ushobora kubyumva. Wumve nawe umwana nabonye nkumva ndatsinzwe mama. Ikindi kandi yiga no mu wa kane nta nubwo ari mukuru. Shama, gusa ubyumve ndamugutuye. Si uzamwibonera nuza. Yitwa Belize." Ubwo mama we yahise yishima arangije ati "Nta kibazo Iva. Ntabwo nakubuza gukunda. Gusa mujye mwirinda mutazayoborwa n'amarangamutima mugakora amakosa." "Ngaho bayi muhungu wanjye, ubwo na hadimanshi nzaza hakiri kare. Nibikunda nzabasabira uruhushya mbasohore hanze. Ngaho sawa bayi." Ubwo Ivan yamaze kuvugana na mama we, arangije asanga inshuti ze aho zari zicaye. Nuko Bruno ati "Ariko Iva, ubwo ni mama wawe ukiri kuvugisha kiriya gihe cyose? Si ko wagira ngo uri kumutereta." Nuko Ivan ati "Yego sha. None si ko ari njye mugabo afite, ngomba kumuvugisha agashyira imumu. Kuko nizo nshingano papa wanjye yansigiye zo kwita ku mugore we, ari we mama wanjye." Ubwo Iva ibyo yabivuganye ikiniga cyinshi. Nuko Ganza nawe abibonye ahita aza amubwira ati "Paul sana Iva, twumvikanye ko ugomba gukomera. Nicyo bita kuba umugabo, kandi ndabizi ko bishoboye. Rero tuza kuko na mama wawe nawe aragukunda kandi agukunda nk'umugabo we. Akongera akagukunda nk'umuhungu we, si byo? Bisore umwana." Ubwo Ganza yakomeje kumuhumuriza. Nuko Ivan ati "Ya, aya nta kibazo Ganza. Kandi nanjye mbakunda nk'abavandimwe banjye. Cyane ko ari mwe mumba hafi duhora n'umunsi ku wundi. Gusa akarusha ni uko nshobora kuba ngiye kubona undi muntu nzira mu buzima. Nkajya mubwira ibyanjye akananyumva ndetse akanangira inama. Ganza, ni ukuri ndi kurushaho gukunda Belize." Ubwo Ganza umutima waramusimbutse, yatekereza ukuntu nawe ari gukunda Belize cyane birushijeho, akumva nawe yakirukanga ku musozi. Gusa nanone akanga kubigaragariza inshuti ze, cyane ko Ivan nawe yari yatangiye gupfira umukobwa Belize. Byumvikana ko bose bari batangiye kumukunda. Ubwo Bruno yahise avuga ati "Man, ndabona ni Matera agarutse mu muhe fone twigire class, ndabona free time narangiye twe tugiye kwiga France." Ubwo bose bahise bajya muri class kuko free time yari irangiye. Ubwo Ganza yagiye mu ishuri asanga Natasha yicaye mu ntebe ye. Arangije ati "Ganza, wari urihe ko nakubuze mwana?" Ganza ati "Sha Nata, nari nibereye kwa animateri cyane ko twari tuno muri free time. Nari ndi kumwe na ba Ivan." Nuko Natasha ati "None se ga, nawe uzapafominga ejo bundi?" Ganza ati "Sha wapa, ahubwo Ivan niwe ufite stage, njye nshobora kuzemusinga." Nuko Natasha ati "Wow, byaba ari ko bigenda se sha, ko yaba ari byiza." Ganza ati "Kubera iki se?" Nuko Natasha ati "Nyine, hari imipango nari mfite. Iva naramuka agiye stage. Urakoze ahubwo kubimbwira." Ubwo Natasha yahise ahaguruka arigendera asiga Ganza aho ngaho. Gusa ntabwo tuzi imipango yari afite. Ubwo kuwa gatanu nimugoroba sasa harageze, abanyeshuri bose nta etide bafite. Amasomo yarangiye nka saa munani bose bamaze kuruhuka. Abandi batangiye kujya gutegura ibya show izabije kuwa gatandatu. Ubwo Ivan yatumijeho Belize na Shemsa. Nuko bahita bamusanga mu kigo, basanga Ivan ari kumwe na Bruno. Ubwo baraje barabasuhuza cyane rwose, ubona ko wagira ngo bari bakumburanye. Nuko Shemsa ahobera Bruno neza,
kabirize kabibonye soni zihita zikica karangije kare kuzayiva. Nuko Ivan ati rero ikintu twe tubahamagariye mwembi, murabizi ko ejo dufite show yo kwakira abana bashyashya hano mu kigo, kandi nawe urimo Berry. Ubwo barasetse disi. Nuko Kayvon ati so nyine nagira ngo mbabwire mwitegure mutegure n'ibyangu ejo muzambara, kuko ejo hazaba hahiye cyane ko ari mwe muzaba muri kutumotiva nitujya stage. Berry nizere kuzirekura sibyo? Nuko Bruno ati ahubwo wategura tukazambara amabara amwe we. Shamsi ati nta kibazo, ahubwo ni nabyo byaba bigaragara neza. Ubwo bumvikanye ko bazambara amabara amwe kugira ngo bizatere abatipe motivasiyo yo kumva ko bakunzwe ubwo bazaba bagiye kujya ku rubyiniro, cyane ko Ivan na Bruno hamwe na Ganza igihe cyo kwishimisha birekura rwose cyane, ibyo kubaseriye bakabishyira hasi bakibyinira ntacyo bitayeho. Ubwo baratandukanye, abahungu bajya gutegura uko bazasusurutsa abanyeshuri. Ganza nawe yari bwe musinge hamwe n'akandi gakobwa k'agasiziyemu kari gashabutse cyane kitwaga Kevin. Ubwo Runira nawe yari bufashoninge ajya muri practice hamwe na bagenzi be bazakorana. Nuko asaba Kaberize ko bajyana. Nuko Berize ati sha yego ndabizi kandi ndanabikunda, gusa ejo mfite gahunda na Ivan, ntago na performing ahubwo wowe mujye kwitoza tuzabafana natwe. Ubwo abanyeshuri bose bagiye muri practice bitewe n'ibyo umuntu azakora. Nuko Shemsa na Berize baba bigiriye ahantu bari bari kwitoza kubyina, nabo bajya kuruhura mu mutwe bibyinira. Ubwo amasaha yaricumye mu kigo ubona ko haryoshye buri wese ari kwikorera utuntu twe. Nuko bimaze kuba nka saa 12 DJ na DJete bajya hanze kuzana imiziki bazakinira ejo kuko bo bari babyemerewe. Ubwo Natasha yabonye ko bagiye gusohoka arangije yinginga ni materi wabo ngo areka ajyane hanze na ba DJete ko ari akantu ashaka kujya kuzana kandi ejo azagakinira. Gusa mu by'ukuri twe twari tuzi ko Natasha afite imigambi itari myiza ku munsi w'ejo. Ubwo baramwemereye ko kasohokana nabo, barangije bajya kwikorera ibyo bari bagiye gukora hanze. Nuko babisoje babonana Natasha ahagaze hanze yabategereje. Nuko DJ ati ibyo washakaga si wabibonye Nata? Natasha ati yego sha nabibonye, gusa ntumbaze ngo ni ibiki. Ubwo bagarutse mu kigo Natasha ahetse igikapu kinini, by'ukuri twe ntituzi ibyo yari agiye kuzana hanze, gusa ngo yari kuzabikenera ku munsi w'ejo. Ubwo bwarije amasaha yo kujya muri refaragira. Nuko basoje bavuye kurya, Bruno aherekeza Shemsa nk'ibisanzwe. Ubwo Ivan nawe yari ari kumwe na Berize, Urunira nawe amanukana na Ganza, kandi bibuke ko Ganza n'ubundi yari afite gahunda yo gutereta Urunira. Nuko yahise abona Berize maze akamutwarira umutima. Ubwo baje baganira maze Ganza ati oh harya nawe ejo uzakora? Nuko Runira ati ya ego nzaba ndi muri fashion wagira ngo. Nuko Ganza ati ubu se we Berize azaba ari kumwe nande ejo? Nuko Runira ati ariko ubanza Natasha ejo nta role n'imwe afite, ejo azaba ari kumwe nawe buriya. Ganza ati Natasha? Urunira ati yego, hari ikibazo se Natasha we si inshuti yacu? Eh ahubwo na Shemsa azaba hari we. Nuko Ganza ati ahubwo wenda Shemsa sha muzamwiteho, dore ejo hazaba hari akavuye mu kigo, Berize atazagira ikibazo. Nuko Urunira ati ariko ko numva uba wahangayitse cyane Ganza, Berize we ubona ari umwana? Ganza ati oya ntago ari umwana, gusa banamukorera urugomo sha, we ntago ubona ukuntu hari abantu bagira amashyari bumva ko abandi bana batakimerera neza. Urunira ati none se Ganza? Nuko Urunira ati none se Ganza hari aho ibyo bihuriye na Natasha? Ko twamuvuzeho nkabona ntago bikunze kandi nawe tugendana. Gumanzi yabuze icyo avuga, arangije ati ariko Urunira ntago ubona ukuntu ka Natasha ari agasazi kajya kisanga kamasize wenyine kirukanse kagiye guserebura,
kandi mbona Belize yitonda we atazasaragurika nk'abandi. Nuko ati oya sha waruneye ubwoba, naringize ngo ni ibindi, naho ubundi na Belize nawe nagasazi mu bwenge, bure tuzabibona ejo. None hazi kubyinisha iriya mbwa y'ikibuno afite, Imana we, ejo uzabibona, uzamukinishe gaturebe sha, nawe nagasazi pe, gusa wabigira mu bwenge. Ubwo baratandukanye bajya kuryama. Ubwo uko bose bari barimo kumanuka baherekeje bakobwa, Natasha we yari arimo kubabona kuko ntabwo yari yagiye muri refe. Nuko yabonye ko bose baje ahita agenda yihuta ajya guhisha bimwe yavanye hanze ngo bataza kubibona. Ubwo baje bamusanga ku buriri, nuko Shemusi ati sha Nata uri umwana mubi, siko nakubuze kuri table nkahita nanjye nisohokera sinjye. Ariko ubundi abantu bapanze ari amatabure ntibankiye hamwe n'inshuti zanjye zose sibahemutse. Nuko Belize ati reka se we, ushatse kuvuga ko utariye Shemu? Shemusi ati yego Beri, njyewe kwisangiza rwose bijya binanira cyane, ko iyo mbona nta muntu n'umwe tuziranye kuri table bijya bingora pe. Nuko Belize ati yo Mana we shawe, mwaje tukajya kuzanira undi mwana icyo kurya, murabona ko karaburara. Ubwo Natasha yahise yitanguranwa arangije ati shashemo mbabarire ni ukuri, njye nari nagiye hanze y'ikigo kandi urumva ko ntafa hanze nta kintu nzanye. Ubwo yahise ahaguruka arangije akora muri bag yari yagendanye, arangije akoramo amadrisi menshi agenda ahereza buri mwe umwe amuhereza ji yiwe. Ubwo yageze kuri Belize arangije amuhereza ji itandukanye n'izo yahaye abandi. Nuko Belize ati ariko wari ubizi ko nikundira kunywa mirinda we, urabona ukuntu ari nguyeho. Nuko Honore ati oh Beri, wanyihere iyo mirinda ko nanjye ariyo nikundira kunywa di, sigo reka tugurane nkuhe iyi ngiyi. Ubwo Natasha nawe yahise yongera aritanguranwa arangije ati oya sha oru, iyo ni ya Belize kuko yari yarabimbwiye ko yikundira kunywa ji ya mirinda, ahubwo wowe reka nkuhe novida niyo yari isigayemo. Nuko Honore ati oya sha nta kibazo, reka nkomeze ninywere marite nayo nta kibazo. Ubwo bakomeje kunywa ahita ahereza na Shemusa amacapati yari yazanye kugira ngo ataza kuburara. Arangije ati sha n'ubundi nari nzi ko tuzazinywa ejo tugiye kujya muri pati, none tubinyweye ubu. Ubwo barasoje bose barangije bajya kuryama. Nuko bigeze nka saa sita z'ijoro Belize yumva ntago ameze neza, arangije akangurana Natasha kuko niwe wamuryamaga imbere ati Nata wanzaniye ku mazi yo kunywa ko numva umutwe uri kunja kandi nkagira n'inyota cyane. Ubwo Natasha yarabyutse afata agacupa kamwe muri tumwe banyweragamo amaji, arangije ashyiramo amazi makeya asa nkaho agiye kunyuguza. Ubwo Honore yarakangutse ababaza impamvu babyutse kare. Nuko Natasha mu kujya kumena ya mazi yogesha aka gacupa, hari utundi tuntu yahise yongera ashyira mu gacupa. Ubwo yaraje ahita yongera avumiramo andi mazi make ntiyakuzuza, arangije ahereza Belize ngo anywe. Ubwo Belize yaranyweye n'icyaka cyinshi anayamaramo yewe, arangije ati nshyiriramo n'ayandi. Nuko Honore ati oya Nata, murekeraho ngaho amazi menshi si meza nayo, ahubwo naharyame niba ari umutwe uraza gukira wasanga ari uko yiriwe ari kubyina hamwe bakoreraga imyitozo. Ubwo barongeye bararyama, gusa Belize we yumva atameze neza gusa arihangana araryama. Ubwo bwarakiye mu gitondo bose bakanguka bashaka kumenya uko Belize ameze, gusa Belize we yatinze kubyuka. Nuko Shemusi wari ufite ubwoba yahise ajya kumukangura ati Beri, byuka tujye kunywa amata uraza gukira sibyo? Ubwo Belize yamubwiye ko adashaka kubyuka ahubwo hagira ujya kubizana. Nuko Honore ati nta kibazo kanjye kubizana. Harya ubundi ubaye amasaha kuri kantine baba bafunguye? Nuko Natasha ati yego ubu ngubu baba bafunguye, ahubwo uze kuzana na capati cyangwa sambusa icyo urasanga gishyushye. Ubwo Honore yagiye kuzana amata baha Belize, gusa ubona ko yacitse intege
Urunera agatima gakubita kuri bimwe Ganzi yamubwiye nijoro ko abantu batanishimira Belize bitewe n'ukuntu gakunzwe kandi kaje vuba. Nuko arangije akomeza kwita kuri Belize. Ubwo amasaha yari icumye, isaha yo kutangira show yegereje, Belize yumva umutwe ntabwo ukiri kumurya cyane ariko akumva ntabwo ameze neza. Ubwo yibutse gahunda afitanye na Iva, arangije arahaguruka kugira ngo ajye kwitegura. Wibuka ko yari yapanze n'ibyo kwambara we na Shemsa. Barangije bajya muri show bambaye neza, banaberewe kabisa, ubona ko ari abana bakeye. Noneho byari byarushijeho kuko bababonaga mu mindform gusa, noneho bari babaye beza cyane kurushaho. Ubwo bose bariteguye show iratangira, Ivan abonye ukuntu Belize yambaye yumva umutima uramusimbutse, nuko atangira kubyibuha yumva. Ubwo show yaratangiye cyane ko bari bafite n'umuntu uzi kubiryoshya ari we Ganza. Ubwo yatangiye kugenda abyinisha ka Kevin Dis nako kisanzuraga, nuko bakomeza kugenda basunda koko. Belize kwifata biramuranira nawe atangira kugenda abyinira ahantu yari ahagaze. Ubwo Ganza nawe ijisho ryari riri kuri Belize, Ivan nawe ari uko nguko. Bose batangira kugenda bitegereza uburyo Belize ari kwakitinga. Nuko Ganza nawe atangira gutwarwa, maze ahita agenda aramukurura amuzana imbere ku rubyiniro, maze batangira kubyina na sasa. Dore rero ngo barihariri ikirori bonyine, Belize arirekura arabyina koko. Ganza kiramurenga, abantu bose baratungurwa, batangira no kuvuga ngo umunsi wabaye nta show iruta iyo bari kubona ubu ngubu. Nuko Ivan abyumvise atangira gufuha, nuko abura n'uko yabahagarika ngo barekire kubyina. Arangije ahita yisohokera. Ubwo yasohotse imitsi yireze kandi yari yiteguye gutungura umukobwa akunda akamuririmbira. None Ganza abyitambitsemo atangira kumusundishiriza imbere y'abanyeshuri bose, bituma Duwaye ariwe Ivan arakarara nisohokera. Ubwo Bruno yabonye ko Ivan ababaye gusa we ntiyasohoka kugira ngo niba bahamagara ku rubyiniro bataza kubura bakiteza abantu, nuko ariyemeza guma muri show. Ubwo Bruno yabonye ko ariwe ugiye gupafuminga wenyine ahita ahindura n'ibyo bari bukore, aririmba ibindi bintu bisanzwe cyane ko n'ubundi yari azi kuririmba ndetse no kubyina. Abanyeshuri nabo barabyishimiye ndetse cyane. Ubwo Belize we yari yabaye nk'umusazi, induru nyinshi ndetse n'urusaku sinakubwira, ari kujya ajya gufresta buri muntu wese ugiye stage akanabyiniraho ngaho. Mbese ubona ko atari wenyine, ahubwo hari nk'ibindi bintu biri kumukoreramo mu bintu nawe atarazi. Ubwo abantu bose batangiye kuvugira mu matamatama bavuga ati ni gute umugore wa Duwaye yaba nk' itabi, kuko babonaga ibintu ari gukora bakabona atari wenyine, bakumva ko ashobora kuba yananyweye n'inzoga bikaba ari byo biri kumukoresha. Abandi bati wapi ubanza atari inzoga we, abandi bati wapi ahubwo ubanza atari n'inzoga gusa, aba yanyweye n'ibimogi byinshi. Abandi bati se kuri kumwegera kumva nta foke n'imwe muriho, wasanga ari n'ibyishimo gusa. Ubwo bakomeje kugenda bavugira mu matamatama ati ni gute ibyishimo byakugira nk'umusazi koko, wapi ahubwo yanyweye dozi nyinshi. Ubwo show yararangiye abantu bose bishimye, ubona ko rwose buri wese yakiriye. Abana bashya bose birekuye batangiye kwigaragaza, ariko byahereye no kuri Belize. Ubwo Shemsa na Urunera babonye ko Belize ibyo bintu bitari bimusanzwe bimubaho, noneho byarushijeho kubera no kwizungurutsa abyina, ubwenge bwose bwari bwagiye, atangira guhamagara Ganza ariko vuga cyane ati Ganza sinkwemeje se. Disi we yabonaga wese yahitaga amubona mu Ganza. Ku Ganza yaraje Disi nawe yumva byamuyobeye ibyo Belize ari kwikora cyane ko tarazi n'ibiri kujya mbere, nuko ahita afata umukobwa amujyana kuryama Disi. Belize no kugenda byari byamunaniye, nuko Ganza ahita agenda agateruye. Ubwo Bruno wese ajya kureba Iva, arangije ati Iva mwana pole kabisa, gusa ntukomeze kurakara, biriya ni ibintu bibaho cyane.
none se siki kigo kiba cyaduhereshe umwana umuntu wese bagomba kwirekura rero wigira ikibazo kuba Belize yabyinanye na Ganza ntubitinde hope ni ibintu bisanzwe ubwo Ivana gahinda kenshi yahise ahamagara Bruno ati Bruno uko kubona ndi umwana ndabizi neza ko Ganza na bakunda Belize gusa ntabwo narinzi ko biriya bintu yabinkora mwana mu bantu bose koko agatinyuka gasundisha umukobwa nkunda abizi neza ko ndi kubibona hamwe n'abantu bose Bruno kuko Ganza mukorera iki ibi bintu byari bikwiye kuntiranya nawe ubwo Ganza we yagejeje Belize kuri Doro bahoronera bahita bamwinjiza nuko Ganza ati Orune uzirikana ibyo nakubwiye nijoro kandi mwite kuri Belize sinzi ikibazo yagize namara gutuza araza kutubwira wasanga wenda ariko bijya bimugendekera nk'iyo yishimye cyane ubwo Ganza yahise asubira mu kigo ruguru arangije ahita ahurana na Natasha ndetse na Paula ari nawe duwayeni nuko Ganza ahita agenda arabasuhuza Paula ati Ganza ko ntabonye Yivani muri show hari ikibazo afite ubwo Ganza nawe nta makuru yari afite kuko yari ari kuyamusinga nawe ari nako afite amatsiko menshi yo kumenya impamvu atabonye Ivani cyane ko turazi n'uko byamugendekeye ubwo yaragiye ajya muri cyemba yabo asanga Bruno ndetse na Ivani barahari gusa ubona ko batameze neza nuko Ganza ati mani amakuru ko mbona mumeze gutyo habaye iki ubwo yitegereje neza ukuntu Ivani ameze yibutse n'uburyo Belize ameze arangije ati mani Bruno ntimumbwire ko ba Ivani banyweye inzoga Bruno ati Ivani nandese Ganza ati none se wabonaga uburyo Belize ari kwitwaramo byari bisanzwe Bruno ati none se kubiza Ivani twirirwanye umunsi wose yaba yazinywereye he kandi twari turi kumwe cyangwa se ubundi yaba yahuriye he na Belize Ganza ati nyine nanjye nibyo ndi kwibaza Bruno njyewe Belize yananyitereye ubwoba kuko n'ubu tumujyanye kuryama no kugenda byamunaniye wagira ngo yanyweye n'ibitabe pe gusa uwanyereka nk'umuntu wamushutse siko noneho byageze hagati nkabona abaye nk'umusazi neza neza ubwo Ivan yirinze kugira icyo avuga kuko yumvaga ko nagira icyo avuga araza gushwana na Ganza no gukomeza kwiryamira gusa amarira ari menshi mu mutima yumva yasebye ariko arikomeza araryama ubwo bwagiye mu gitondo ku cyumweru ari nabwo hari visite abanyeshuri babyukira mu masuku nk'ibisanzwe maze bategereza ababyeyi babo ubwo Ivan yatumyeho Paula ari nawe duwayene amusaba ko yareka akajya kureba Belize muri Doro z'abakobwa nuko Paula nawe ntiyari bubyanga kuko nawe yikundiraga Ivani arangije ati ngwino nta kibazo nkujyane ubwo yamufashe akaboko aramuyobora amugeza aho Belize aryama disi ubona ko Belize yataye ubwenge nuko Paula amusiga aho ngaho nawe akumva yakora igishoboka cyose kugira ngo akundane na Duwaye ariwe Ivani gusa nanone akabura uburyo yabigenza ubwo Ivani yegereye Belize arangije ati Beli umeze neza ubwo umukobwa yazunguje umutwe ashaka kugaragaza ko atameze neza nuko Ivan ati none si wabaye iki Beli ndabizi ko utameze neza ariko sinzi ni iki wabaye nuko Belize n'akajwi gato ati nanjye sinzi ibintu byambayeho Iva kuko ngaruye ubwenge mbona ndyamye hano ahubwo show yarangiye ubwo Ivan yagizemo n'ubwoba arangije ati none se ejo mbere y'uko mujya muri show ninde mwari kumwe kuko show yarangiye ejo ahubwo ubu ngubu turi ku cyumweru ubwo Belize nawe byaramutunguye arangije ati ntawe usibye ko twa turi hano n'ahantu na hamwe twagiye kuko ndabyibuka nta nubwo twigeze tujya muri refesasita ahubwo nanjye sinzi ibintu byambayeho Iva kuko ndi kumva ntameze neza nuko Ivan ati Beli basi nizere ko wibuka ya gahunda dufitanye sibyo
Mukanya mama wanjye agiye kuza kandi ntuntenguhe. Suraza. Ubwo Ivan ari nawe duwa yahise ahaguruka arisohokera. Nuko Natasha abibonye ahita azaho ngaho Belize yari aryamye. Atangira kugenda amukuramo amagambo ati none se Beli uri kumva umeze neza? Waje tukajya gukaraba tukareba ko waruhuka. Nuko Belize ati yego n'ubundi nanjye nibyo nshaka gusa urunere yagiye kuzana amazi ashyushye ngo abe ariyo dukaraba. Ndi kuba mfite imbeho nyinshi. Nuko Natasha ati usabona uko ujya gusuhuza ababyeyi ba Iva. Shabiri wihangane ni ukuri utsindagira ugereye si ibyo? Belize ati yego ndagerageza njyeyo ubundi se si wanyemereye ko uzamperekeza. Nta kibazo rwose turajyayo na Iva nibyo yari aje kunyibutsa ngo nze kwihangana amagere. Ubwo ako Natasha yagataye mu gutwi arangije ati sha ngaho reka mbe ngiye gukaraba njyewe. Gusa n'ubundi ndabona Oronera aje ahubwo baraza kudutumaho buriya urambwira. Ubwo amasaha yarageze ababyeyi batangira kuza. Nuko Ivan yitegura kwakira mama we. Atumizaho Belize ngo nawe aze babe bari kumwe. Ubwo Belize uko yakavuye koga yaraje yumva ashonje. Afata ibyo kurya byari biraho ngaho kuko bari bavuye kubimuzanira muri kantine. Ubwo yari ibyo bamuzaniye arangije ananywa ji yari yasigaye nijoro. Nuko aba yirambitse ku buriri. Ubwo Runera bamutumijeho ko papa waje kumusura. Arangije ahita agenda yihuta kuko bari bamutunguye ntabwo yari azi ko ari busurwe. Nuko Natasha nawe yari kwiruka mu tuntu twinshi rwose utamenye ibyo ari gupanga. Belize asigaranye na Shemsa bonyine. Ubwo mukuru wa Belize yaje kumusura sasa. Nuko bamutumizaho Belize kubyuka biramunanira neza neza. Birangira mukuru wagiye kumwirebera muri doro. Nuko akihagera yitegereje ukuntu murumuna we ameze atangira kugira ubwoba. Ariko nanone agira ngo ni ibyo Belize ari kwikora kuko wabonaga ko yabaye nk'akadebile. Nuko ubwo buramwica ahita atumiza hano Matrice wabo. Nawe mu kuhagera umutima umuvamo gusa abandi banyeshuri bari babonye Belize muri show batangiye kubivuga gahoro gahoro. Ahubwo uyu mwana aranakomeye. Igihe yanywereye bimwe bitabi kuvejo. Ubwo mukuru we yagize ubwoba ahita ahamagara umushoferi wabo ngo aze atahane Belize kuko wagira ngo agiye gupfa bitewe n'uko yari ameze. Ubwo mama wa Ivan yaje ku ishuri. Ivan we yari agitegereje ko Belize aza. Nuko abonye atinze ahita ajya kureba mama we muri parikingi. Arangije ati mama ndagusuhuza ari uko Belize wanjye nakubwiye ahageze. Nuko mama we ati nta kibazo Iva nanjye mufitiye amatsiko menshi muhungu wanjye. Ubwo Natasha wabicungiraga hafi yahise aza afite indabo ebyiri mu ntoki nziza cyane. Arangije ageze imbere y'imodoka ya mama wa Ivan. Nuko mama ahita asohoka mu modoka atangira gusuhuza umukobwa. Ubwo Ivan we yakomeje kwirebera hirya areba ko Belize nawe ari inyuma gusa ntiyamubona. Nuko Natasha ahita ahereza mama wa Iva ururabo rwiza. Arebye mu modoka abona ni mama we gusa waje kandi we yumvaga ko ashobora kuza n'undi muntu wa kabiri. Nuko mu kwikura mu isoni ahita ahereza Iva urundi rurabo. Ubwo abanyeshuri benshi barabibonye batangira kugenda babyibazaho. Gusa Natasha we kuko yari azi ibyo ari gukora ntacyo byari bimubwiye kuko yumvaga ko gukundana na Iva ari ishema kuri we kandi ntawe uzamumutwara areba cyane ko ari nawe uri inyuma y'ibiri kuba kuri Belize. Ubwo mama wa Iva yishimiye uburyo umukobwa yaje kumwakiramo cyane kuko we yari azi ko ari umwe Iva yanamubwiye. Nuko mama we yitegereje Iva abona umutima we n'uri hamwe. Arangije ati Iva. Iva ati karame mama njyewe ntegereje kukwereka Belize nakubwiye. Nuko mama we ati uyu se ntabwo ari we Belize? Ivan ati oya mama uwo ni inshuti ya Belize ahubwo. Ubwo Natasha yumvise asebyemo kuba mama we yari anazi izina rya Belize. Arangije ati ntabwo wamenye amakuru se Iva? Ivan ati ayahe makuru se? Natasha ati burya Belize rero bagiye no kumwirukana. Ivan ati bamwirukana? Yakoze iki? Ubwo muri ako kanya atarasubiza ganza yahise aza ari kwiruka cyane.
Arangije Tiva, Belisa ameze nabi agiye kuducika. Kandi njye ntangiye kugira n'ubwoba. Ubwo Ivan yahise aba nk'umusazi. Arangije ati habaye iki se Ganza? Nuko Ganza ati sha mwana, ameze nabi ntabwo tuzi ikiri kubitera. Noneho yatangiye no kugarura ibyo yariye. Ubu bategereje ko imodoka y'iwabo iza ngo imujyane kwa muganga. Barebe ikibazo yagize kuko bamwe bari kuvuga ngo ni inzoga, abandi ngo yanyweye ibitabi by'urumogi. Mbese bari kuvuga ibintu bitandukanye. Ubwo Ivanessa aba nk'umuntu utaye umutwe, arangije ati mama, itegure muzana umujyane kwa muganga basi. Niba nkunda ubinkorere sibyo? Nuko mama we turabizi ntacyo nakwima muhungu wanjye. Ahubwo genda umuzane vuba vuba. Ubwo Ivan na Ganza bahise bagenda birukanka bajya kureba Belise. Nuko basiga Natasha aho ngaho ari kumwe na mama we. Nuko Natasha ati ubundi mama, sinzi impamvu Ivan akunda abakobwa bakoresha ibiyobyabwenge cyane. Kuko ibintu Belise yanyweye ejo nibyo bishobora kuba biri kumugaruka. Ubwo mama wa Ivan yabyibajijeho, arangije ahita abaza Natasha ati harya ngo Belise mwararanaga? Natasha ati yego. Nuko mama ati none se ko mbona wowe ntacyo bikubwiye kandi wumva mwari inshuti? Ko kugura inshuti nziza ukabona n'igihe cyo kuzana indabo n'ibiki n'ibiki ubisi ko mugenzi wawe afite ikibazo kandi munararana? Ubwo Ivan yahise aza ateruye ka Belise mu kigo hagati agatwaye nk'uruhinja. Nuko ahita amwinjiza mu modoka ya mama we, hinjiramo na mukuru we ndetse na duwayene. Abandi bose babangiye ko basohoka ikigo kuko bashakaga kuba bamenya uko Belise ameze. Ubwo abandi bajyanye Belise kwa muganga, Natasha asigara aho ngaho ari gutekereza ku magambo mama wa Iva amubwiye. Nuko Ganza ahita aza mukurubana cyane atuva nkubwire Nata, Belise araramuka agize icyayi ntaba uramukurikira nawe? Uzi ko nagira ngo uri kumbeshya koko n'amaraso wayamena, kandi nta wundi naketse atari wowe. Umva nkubwire Nata, ni izina ry'Imana usengakire kuko wowe urafungwa aho bukera. Ubwo Natasha yatangiye kugira ubwoba, nuko atangira no kurira. Arangije ati Ganza, urukundo ni rubi koko ntacyo rutagukoresha. Gusa mbonye ko ntacyo wakora kugira ngo umuntu agukunde ku gahato. Niko Ganza, naremeye njya kugura indabo zihenze kugira ngo nzaba ari njye ujya kwakira mama wa Iva mu mwanya wa Belise. Ko wenda mama we nambona akankunda bizatuma na Iva ankunda, kuko nari nzi ko Iva yubaha mama we. Gusa byose bimfiriye ubusa, dore rumwe ngururiye hasi wagira ngo ntizamenzesha. Ubwo Natasha yakomeje kuririra Ganza. Nuko Ganza ati umva nkubwire Nata, utambwira koko ko ari wowe ubiri inyuma? Ni wowe uri inyuma y'ibi byose byabaye guhera ku wa gatandatu? Nata uri umugome, uri umugome, hita unava imbere se wa karozi we. Nuko Natasha ati oya Ganza, utantererana kandi ubizi ko ari wowe nshuti mfite izi byanjye. Rero nkuko nawe nabikubwiye ukambikira ibanga, komeza uribike kuko nawe byakugiraho ingaruka, cyane ko biri kure kuba babona n'icyo Belise arwaye, kandi niba namutinda narabagwa mu maboko. Ubwo Ganza yagizemo ubwoba, yatekereza ukuntu nawe yikundiraga Belise, akongera agatekereza no kuri Iva ukuntu yari yiboneye umuntu wamumara agahinda yari afite, cyane ko nta n'igihe kinini cyari gitambutse Iva abuze papa we. Yumva biramurenze, maze nawe yumva ariyanze. Nuko ahita abaza Natasha ati Nata, wambabariye ukambwira ibyo wakoreye Belise, basi se babimuvura gute? Ubwo babandi bagize kwa muganga Belise ameze nabi bahita bamwirukankana mu bitaro. Nuko batangira kugenda bamusuzuma kuko yari arembye, ariko uko bakomeza gusuzuma bakabura indwara. Ubwo babuze indwara ariko wakitegereza Belise ukabona ameze nabi, wakareba neza ukabona kabaye nk'umusazi. Nuko mu gihe bari kwibaza icyo gukora, bahise bakira telefoni ivuga ko nibatindana uwo mwana amasaha abiri gusa araba amaze gupfa kandi arapfa nabi cyane. Ubwo polisi yahise ihamagara aho ngaho ku bitaro, babasaba kwihutana uwo mwana w'umunyeshuri mu bitaro bikuru byitiriwe Umwami Faisal mbere y'uko isaha n'igice bigera akaba ageze ku bitaro, kuko mu mubiri we ngo hari harimo doze nyinshi ya kokayine, kandi ko yabihawe n'umwana bararanaga. Ubu wakibaza ati ninde sasa utanze amakuru, bikaba bigeze no kuri polisi. Ubwo Ganza yamaze kumenya ko Belise yahawe kokayine mu byo yabaga agiye kurya, nuko ahita agenda yihuta abibwira Bruno. Bruno nawe yihutira kujya kuri polisi kugira ngo batabare ubuzima bwa mugenzi wabo.
ubwo Ganzi yakomeje kugenda bari kumwe na Natasha kugira ngo adacika cyangwa se akiyahura, kuko yumvaga ko Natasha agomba guhanwa byanze bikunze. Ubwo Natasha aho yari ari nawe umutima wari uri kumurya, kuko yumvaga ko ibyo bimurangiriyeho n'ubundi, ko nibaramuka bamenye ko ari we ubiri inyuma, ko ari we waroze Belize, biraza kumugiraho ingaruka. Gusa icyo atarazi ni uko amakuru yari yamaze kumenyekana. Belize ahubwo ari no mu nzira ari kujyanwa ku bitaro bikuru kugira ngo bamukuremo icyo kiyobyabwenge cyari kiri mu mubiri we. Gusa Natasha we ntabwo yari azi ibiri kujya mbere. Ubwo Natasha yagiye kumva yumva baje kumureba, mu kureba asanga ni polisi yaje mu kigo, basanga ari kumwe na Ganza aho ngaho muri class bari bicayemo. Nuko bahita babambika amapingu babasohora aho ngaho mu kigo, babwira kuvuga naho bakuye iyo kokayine. Ubwo umukobwa yavuze ko nta hantu na hamwe azi bacuruza ibyo bintu mu Rwanda, ahubwo muri Grand Vacances yagiye kuruhukira muri Australia kubera ariho umuryango w'uba, kari naho yakuye kokayine yumva ko azayizana akayiha umuntu wese uzashaka kwitamika mu rukundo rwe na Iva. Cyane ko niwabo bari baranamusabye kwiga aho ngaho muri Australia ariko akabyanga, akavuga ko azakomeza kwiga mu Rwanda kugeza igihe umwana yakunze bazazana. Ubwo yabasobanuriye ko yakunze yiva kuva na kera, yumva ko nta muntu n'umwe uzamwitambikira mu rukundo, kuko yahoraga yizeye ko isaha ku isaha yiva nawe azamukunda, ariho yahereye azaniye kokayine kugira ngo azayihe umuntu uzashaka kubitambikira mu rukundo. Ubwo koko bakoze iperereza basanga umuryango w'uba hanze ariwo wari usigaye mu Rwanda, koko basanga n'umukobwa yakunze yiva kuva na kera, koko niwabo bari babizi ko hari umwana Natasha yakunze wibera mu Rwanda. Gusa Iva we yari yarakomeje kugenda amwirengagiza bigatuma umukobwa arwara n'indwara yo mu mutwe iterwa n'urukundo ariyo bita love disorder. Ahubwo baramusuzumye basanga nawe iyo ndwara yari gatonga imurenge ahubwo yirukanke ku musozi. Nuko nawe bahita bamushakira umuganga umukanseringa kugira ngo ibindi bazabikurikirane ari muzima, cyane ko umuntu ufite uburwayi nk'ubwo bwo mu mutwe nta bihano bamuha kuko baba babizi ko ari nk'umusazi, ariyo mpamvu nabo bihutiye kumushakira umuganga. Ubwo bashimiye Ganza wabaye intwari agatabara ubuzima bw'umuziranenge Belize, nuko inshuti ze zirishima zongera kubonana na Belize. Mama wa Iva nawe ashimira umuhungu we ko yabaye intwari, akita ku mukobwa akunda kandi amusaba kuzabihorana. Ubwo byarangiye Natasha ababariye kuko nawe yari uburwayi yari yifitemo bwo kumva yarakunze umuntu, bigatuma yumva ko utanavugisha uwo akunda, avuga ko yari no kuzakurikizaho Paola Duwayene ko nawe yari atangiye kujya yikurura kuri Iva. Nuko igihugu kita gihitamo kumwoherereza iwabo aho baba muri Australia, nuko Natasha ava mu gihugu gutyo. Ubwo byarangiye Ganza yikundaniye na Ornella, areka Belize yikomerezanyiza na Iva, Shemusa na Bruno nabo bimereye neza, ababyeyi babo bishimira urukundo rw'abana maze bakundana banabizi. Ubwo Minisitiri w'Uburezi yaje gusura icyo kigo abo bana bigagaho, nuko ategeka ko bagomba kugicamo ibigo bibiri, hakaba ikigo cy'abakobwa n'icy'abahungu. Ubwo abahungu batandukanyijwe n'abakobwa gutyo mu kwirinda kuzongera guhura n'ibibazo nk'ibyo ngibyo, gusa bajyaga bahurizwa hamwe nka rimwe mu kwezi bagiye nko muri siporo. Ubwo barize ndetse baranasoza bajya mu buzima bwo hanze, Ivan akomeza gukundana na Belize, baka barangije bose na kaminuza bakomeza no kwibera inshuti nk'uko n'ubundi byahoze bari muri high school. Nuko abasore baza no gutegura gupropoza abakobwa maze babikorera umunsi umwe disi bigumira mu munezero bakuriyemo, bakomeza no kugenda bitegura ubukwe kugira ngo bazibanire n'ubundi ari imiryango itatu ikundana, kandi bahurira hamwe bakajya bavuga ko ayo mateka bazayabwira abana babo, banabashishikariza gukomera ku rukundo rw'ukuri kuko iteka urukundo rw'ukuri ruratsinda. Mwakoze cyane kubana nanjye, yari Asaf Obi. Correction na comment niba wabikunze, kandi nimba hari icyifuzo cyangwa ubuhamya wifuza kuba wasangiza abandi, watwandikira kuri 0782 22 79 5. Ndabakunda cyane, dusubire mu y'ubutaha.